Ese kuki polisi yisanze uhagaze ku iki cyapa ikwandikira ni iyihe mpamvu? Ni ukuvuga ngo impamvu ya mbere ituma ikwandikira ni uko utazi kudefanda ikosa ryawe cyangwa se wumvikanisha impamvu wari uhagaze. Ni ukuvuga ngo kino cyapa ubundi kivuga yuko bibujijwe kuhagarara umwanya munini. Ni ukuvuga ngo nakuramo ibintu ndetse ngakuramo n'abantu, ariko ntabwo nemereye kuhagarara umwanya munini. Ubwo nta gatoya gusa. Bisobanuye ngo uramutse ugiye kunyandikira ikosa nahita nkubwira yuko unsanze mu modokari ngiye guhita ngenda, ntabwo ndi butinda hano, ahubwo reka mete ngenda. Ariko ntabwo wanyandikira umbwire ngo hano nahagaze kandi bitemewe. Ntabwo ibyo bintu bimakinga sense, ntabwo bisobanutse. Guys, nizere ko ibintu muri kubyumva neza. Ni ukuvuga ngo kino cyapa kivuga ko bibujijwe kuhagarara umwanya munini, ntabwo kivuga yuko bibujijwe kuhagarara umunini n'umutoya. Iyo baza kuvuga ko bibujijwe kuhagarara umunini n'umutoya, bari gufata icyapa cya S bakayishyira mu ruziga rw'umutuku n'umweru n'umukara, ariko baragikoze gutya bisobanuye ko bibujijwe kuhagarara umwanya munini. Uretse no kwa mu kizamini cya polisi ariko bakibaza n'ubusobanuro bwacu mu buryo burambuye ushingiye kuri forome z'ibyapa byo ku muhanda ni ukugisobanura. So rero umuntu wese uzandikirwa azizwe ko ahagaze ku iki cyapa, ngiye ndibaza neza ko hano azaba ahohotewe cyane, kuko kino cyapa uhagarara agatari kakarere kutemerewe. Ni nk'uko kino cyapa urabona nk'iki ngiki hano baravuze bati birabujijwe kuhagarara umwanya munini, munsi bahita bandikaho amasaha ni hagati ya saa 12 zuzuye z'igitondo kugeza saa 2 n'igice z'igitondo. Aho ngaho nibwo tutemereye kuhagarara umwanya munini. Hanyuma noneho kandi bavuga ngo no hagati ya saa 11 z'umugoroba kugeza saa 2 z'umugoroba ntabwo twemereye kuhagarara umwanya munini. Bagaragaje amasaha tutemereye kuhagarara hano hantu, ariko ntabwo twemereye kuhagarara umwanya munini. Bivuze ngo umuti urashoboka. Iyo tuvuze rero umwanya mutoya ni igihe cyangombwa icyaziga kimara ngo ibintu cyangwa abantu byinjire cyangwa se bisohoke mu cyabiziga. None umwanya munini ni igihe kirenze cyangombwa icyaziga kimara ibintu cyangwa abantu byinjire cyangwa se bisohoke. Bisobanuye ngo ndamutse mpagaze umwanya munini ni igihe unsanze usanze imodoka iparitse ahantu ugasanga simpari nigendeye. Icyo gihe nategereje abantu, ntegereza n'ibintu, icyo gihe simpari nahagaze umwanya munini. Aho nyandikiye rwose nta kibazo. Ako mu gihe unsanze mu cyabiziga cyanjye mpagazemo, ushatse wambwira nimva ngo nahita mava rwose nkagenda, ko icyo gihe nampagaze akaye gato, ariko ntabwo wanyandikira. Ikindi, niba uzi ko bakwandikiye ikosa uzi neza kuri kuburana cyangwa se kuri kuruzira ubusa, mubwire, umusobanurire, nyine widefande, umwereke impamvu. Menya kandi usongeye ku mategeko manda. Kora ikizamini online kuri wa